tubahaye ikaze nshuti mudukurikira muri benshi twizera ko muri mu bice bitandukanye bikoresha ururimi rw'ikinyarwanda. Hano turibanda ku bari mu gihugu cy'u Rwanda birumvikana. Denis, mu ntara zose zigize u Rwanda n'intara enye n'umujyi wa Kigali, uburengerazuba, urasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru n'umujyi wa Kigali uko nabivugaga. Rero dusuhuje n'abandi bumva ikinyarwanda bien sûr bari mu karere k'ibiyaga bigari no muri East Africa hose. Muri East Africa hose, ubwo nta nubwo twabura kuvuga diaspora nyarwanda, bagiye kwiga mu mashuri, abagiye ku mpamvu zitandukanye, abakora imirimo mu ambasade n'abakorera ibyashara hanze y'igihugu bakurikirana Bwiza TV na bwiza.com. Mwebwe mwese tubahaye ikaze kuri Bwiza TV na bwiza.com. Wowe ukibona ugeze kuri Bwiza bwa mbere, ubwo nyine no kuvuga ngo wagiye muri YouTube wandika ijambo Bwiza, ushyiramo espace, no kuvuga ngo umwanya, wandika ijambo TV, ubona ahantu handitse ngo s'abonner ku bakoresha igifaransa cyangwa subscribe ku bakoresha icyongereza. Rero twakubwiraga ngo ni ikaze, ariko unakande kuri ako kantu gatukura nyine, ndetse hari n'ahantu hari akazogera ukanda kugira ngo ujye ubona ubutumwa cyangwa se notification igihe cyose dushyizeho inkuru kugira ngo udacikwa. Ikindi kandi turavuga ngo iyo umaze kubona inkuru yacu ukabona nziza, ukabona hari icyo wakuyemo, hari ikigufasha, wayisharinga cyangwa ukayisangiza abandi kugira ngo ibyo byiza byo kuri Bwiza TV nawe utabyisangiza wenyine, kuko biryoha ngo bisangiwe. Commentaire nabyo ni bisawa, hari abantu barimo kutwandikira ari benshi, hari abaduhamagara, bose abo bose tubasabiye umugisha w'Imana kugira ngo bajye bakomeza kuryoherwa n'ibiganiro tubagezaho. Ndibuka ejo bundi umuntu watwandikiye muri commentaire ati mwebwe rero mwebwe ntimuzabigire mwita ku ma views n'iki byose, ariko nayo arakenewe ati ahubwo mugiye mukomeza mudutegurira ibiganiro byiza. Rero nta kintu cyiza nko kuba ku bantu batetse. Se uzi guteka? Cyane rwose. Kweli cyane pe. Ni sawa rero giye byaranjabutse rwose. Ihangane. Ariko bivugwa ko ngo umuntu wazi gutegura amafunguro iyo abonye abantu bicara nyine bakayafungura bya bien, ariko ngo bakanavuga ati we bare kufumba, ati wakoze guteka. Ngo umuntu anesezwa no kubona abantu nyine bafungura amafunguro yatunganije kandi bikagira courage bimwongeramo, ndetse n'abavuga ati biba ari n'ibyishimo. Nta cyiza ko kubona rero ukoze ikiganiro nka hirya no tugiye kwinjiramo ukareba ukabona ngo barimo kureba abantu bangahe, ukongera kubona ngo watching barimo kureba, ukongera ukareba igipremiering ukabona barimo kureba. Ejo hari n'umuntu nabonye ashyiraho commentaire ati nanjye nakoze subscribe ariko ndi mu Burusiya David. Ejo twabonye umuntu utuwatching ari mu Burusiya cyane rwose, we aranabimentioninga cyane. Ubutaha uzibuke umusabe ko yanashyiraho nimero ze tuzamuhamagare, birashoboka kugira ngo nawe tumukorere surprise kazandi gukorera abantu badakurikira. So no kuvuga ngo rero izi ngingo nye share, like, commenter na subscribe dukunze kuvuga abantu kuri YouTube bose bazigarukaho, ziba zifite icyo zitwongerera mu buryo cyangwa ubundi, haba mu bushobozi ndetse no muri morale, kuko ibiganiro nk'ibi ngibi ntabwo biba byoroshye. Denis, nibyo David, ntabwo ubeshya. Bityo rero twajya muri ingingo z'ingenzi turi bwibandeho muri kiganiro cy'uyu munsi. Twavuga ngo Denis, urumva twahera ndimo kubona ku buhanga bw'ibyuma hariho amafoto atandukanye. Ndi kubona ngiye inkuru zitandukanye, ba General Muhozi, ba Wamara Katumba. Ejo kuwa kabiri yahuye n'uruva gusenya mu rukerera, akijya arimo arajya ku kazi. Ngo yari arimo kujya ku kazi, ariko hari abantu nabonye barimo gutambagiza kamwe mu gatweet kamwe yarimo asa nk'uterana amagambo n'umuntu kuri Twitter hari muri 2017. Hamwe rero yarimo ababwira ati ariko ubundi murinda mwisaza ngo muzangira mutaragutati aho ntuye murahaza, ababwira na plot na nimero. None bayigaruye Twitter bavuga ati niwe yabyisabe nyine bahagusanze, si wowe bayoboye se. General Muzima rero w'inyenyeri enye mu gisirikare cya Uganda, ufite ubunararibonye, wabaye umugaba mukuru wacyo, mu gitondo mu masaha ya 3 kuri wa kabiri arimo arajya ku kazi ari kumwe n'umukobwa we, abagabwe igitero gikomeye cyane, ngo abagabo bagera kuri 4 bari kuri za moto ebyiri. Nahoze mbona igipolisi cya Uganda kirimo cyerekana amafoto ya CCTV kamera. Izo moto bazerekanye ukuntu zabanje kwikatisha muri kariya gace mbere yo gukora icyo gitero. Icyo gitero rero cyaguyemo umukobwa we nk'uko nyine aya makuru yatangajwe bivuze, ndetse n'uwari umushoferi we. Ikintu usanga ku mbuga nkoranyambaga cyakomeje gusa nkaho kijegeza abantu kabisa. Sinzi ukuntu wenda abantu ndabona impamvu icyo bita social media binumvikana neza no gisobanuro cyayo bwite ni rezo sosiyo nyine, ni imbuga nkoranyambaga, na ahantu buri wese avuga ibitekerezo bye, nta censorship yo kuri social media. Icyo bivugiye nuko usanga benshi bavugaga batari ko
nivuga ngo ni benshi suko nababaza ariko ndavuga amajwi yakuze kuncicikanaho ujya kubona ugasanga ino incident yashoboraga no gutwara ubuzima bwa General Katumba Wamara ntabwo aba bantu babitira aturiya mwakobwa uvuye muri Amerika kwiga utakaje ubuzima kiri muto ya mukobwa nawe wababaje abantu urebye none se ku buryo kagira ngo hari Katumbi yapfa ntacyo byari kuba bibatwaye ari mu ngabo za Uganda afite ibigwi yakoze n'iki kandi urumva nta wabuza ubushake bw'Imana rimwe na rimwe iyo ishatse gutwara wayiramutwara ariko nyine bamubona bavuga ati basaga bashaka kuvuga ati buriya niyo ya papa agenda nta mukobwa yaragifite future akabaho ariko gusika Imana yabishimye hanyuma kandi uru rupfu ino scene y'urupfu nkirimo akantu kari un peu paradoxal ku buryo atari nk'umubyeyi n'umwana yakekwaho ibintu byinshi uti kubera iki urabona nk'ubu muri no scene hapfuyemo umushoferi umurinzi ntiyanakomereka habe n'igikomere na kimwe rwose yagize wavuga ko hitabye Imana abasivile ntabwo yababeshye niba n'umushoferi w'umusivile simbizi ariko wenda urumva umushoferi yitabye Imana umurinzi nta n'igikomere yagize noneho Katumbi nawe runaka atakomeretse cyane umukobwa watakaza ubuzima urumva noneho Museveni ariko we yahise yibasira uriya murinzi cyane ati wowe turakohereza kurinda generali ukajya urasa mu kirere yatewe aho kugira ngo urasa abo bantu bagize gutya na gutya ahubwo buriya se ijambo rya perezida iyo risohotse muri ya version mu bintu bijyanye na CID ntabwo uriya murinzi bashobora kuzagira bashaka kumukurikirana ibyo byose agasobanura impamvu yabimuteye kuko bashaka no kumukekaho ubufatanyacyaha ati kuki ubona abantu bateye barasa kandi baje kwica nk'urwana wowe kurasa ubasubiza ahubwo karasa mu kirere byo bashaka nakuba arimo arabibazwa ntabwo arimo arabibazwa kuko n'ibintu ujya kureba ugasanga byanakumvikana kuba we wari umurinzi mu nshingano ufite ariko rero hari buriya abacamanza mu gisirikare cya Uganda bavuga batari ko buri kuri we yari afite mu nshingano kurinda by'umwihariko ni muzima nabyo yabyitwaza uzaba wumva mu rukiko ruzaba rushyushye urubanza ntabwo ruzaba rworoshye gusa Imana yamuservinze ariko nyine urabona ko ari mu gahinda gakomeye cyane ko ngo yarashwe n'ubundi ajya mu kiriyo cy'umwe mu bantu b'abavandimwe muri famiye ubwo rero birumvikana ko n'umuryango uri mu biriyo bibiri ni ikintu kibabaje cyane uno mukobwa rero witabye Imana wa General Wamara ngo yari amaze no kurangiza amasomo ye muri gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika byumvikana ko ari mu bantu bakunze kugarukaho cyane ariko noneho ubwo turavuga ku side imwe wajya ku yindi side ku mbuga nkoranyambaga ko bakomeje kwivuga abantu b'Uganda bakavuga bati ni nabyo nabonye muri mu nyandiko iri kuri Facebook ya kuri ku rukuta rwa Bob Wine avuga ati rero nifurije rwose condoléance ku muryango wa General Wamara atariko ikiri kimenyetso ntakuka cyuko muri Uganda no one is safe nta n'umutekanye niba general yishwa noneho n'umwana bagatakaza ubuzima ati iki ni ikimenyetso cyuko yaba umuntu ukomeye yaba umuntu ugize gute Uganda iri mu kaga kandi koko nuko wenda abantu bavuga batubwo na ya Bob Wine ibitero bishobora kubaho mu buryo cyangwa ubundi nta n'uwabibuza akenshi na kenshi nubwo bagerageza kubirwanya ariko iki bitero byibasira abagenero ni ikintu kiba kivuga ngo se niba generali ari mu kaga kana gutya ari ushinzwe kurinda umutekano w'abaturage yarayoboye ingabo akagira ubwo atawufite ubwo mbega tuse nk'abakora comparison mu bya gisirikare ngo koporo we abari mu kaga kameze so birababaje turabivuga nkaho wenda ntihagire kugira ngo turabiseka ibintu bibabaje rero iyo tubonye side ebyiri tubonye muri Museveni ariko hari side yindi irimo kuvuga uti abantu ntabwo boroshye kuri social media bati none se buriya nawe yajya yamenya yuko hari imfubyi nyinshi zagiye zigwa mu myigaragambyo zagiye zigira gute igihe yarakina chef d'état major ati mbega nawe yajya yagerwa akamenya yuko natwe hari ababyeyi bari mu gahinda babuze urubyaro kubera either inkozi z'ikibi ndetse bakarongera bati na zimwe zo muri UPDF hari abantu babivuze rwose ati birababaje kubona uriya mwana w'umukobwa yagiye ariko nanone nawe niyumve yuko iyo dupfusha abana mu myigaragambyo tujya tubona cyangwa se mu buryo cyangwa ubundi abantu bakubagurwa no mu bindi bitero bitagiye bimenyekana rimwe na rimwe ari nawe watanze amahoro yo kubikora ntabwo byabura kuko urumva nk'igihe chef d'état major nubwo wavuga uti ibya oda tutabimenya uko biba bihagaze ariko nyine zitukwamo nkuru bivuze ngo igihe cyose n'ubwo uri ministre ntabwo tuzi neza abaministre bo mu Uganda benshi bari n'abadepite niba yari umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Uganda yishobora kubisikofe ntuze siko kubisikofe bebo wende cyagiye haberaga intambara ikomeye cyane yamukubise ingoma avuga ati kuva nabaho rwose nibwo numvise ingumi ivuza ubuhuha cyane rwose ariko Bobo Wine yabaye fair nyine
aravuga ati rwose ntabwo bishimishije, ntabwo ari byo, ariko no one is safe in this country. Ni ikintu rero ubona yuko baragikozemo hashtag cyagira imbaraga gikomeye. Museveni nawe rero yavuze ati izo ngurube ati tuzazitsinda nkuko twatsinze abandi, ati izo benzi rwose zarashe ku generali wacu, ariko abandi bakamuha urw'amenyo ati si ubwa mbere bibaye, ariko nta n'umuntu n'umwe muratwereka. Bamwe bavugaga abishe Kawesi bari hehe, ko nawe yari umuyobozi wa polisi wungirije, kandi nabwo ko wavuze ko zabagaragaza bari hehe. Urutonde rwabaye rurerure kuko banavugaga bati n'urupfu rwa Ronda ntabwo tuzi uko rwagenze, bamwe bakongeramo n'agategeko bavuga bati urivugishwa ibyo shaha, wasanga nawe ushaka kutumarira abajenerali, ati n'ubwo ryari menge ahubwo arokotse urwa mbere rwa kabiri ntazarurokoka ngaho. Urumva nyine haravugwa byinshi ku rupfu rw'aba bajenerali, ariko koko reka banabivuge, ntabwo generali apfa kuraswa nubwo wumva ngo yatanze adresse y'ahatuye, ariko ni ikintu kitaba cyoje, akanaraswa akanabura. Ibyo Museveni arimo kuvuga ati uwo mwana utarashaba gizi banabi akarasa mu kirere, izi kata zose n'ibintu ari birebire tutabasha wenda no kumenya ngo ni ibiki, ariko Denis ujye ubona ibyo bita amadosiye ari confidentiel, amadosiye agihishwe yakiri mu buhisho. Hari ibintu biba mu 2021 mu niho turi, ariko nyine amadosiye akazajya hanze muri 2050. Abazaba bariho mu 2050 kandi ndimo nanjye bazasoma bazabona byinshi. Ati burya bya bintu byagenze gutya na gutya. YouTube igitubikira amadosiye nkaya ngaya cyane. Tuzascrollinga turebe dusacinge ngo general wamara ibiki niki, turebe bakubwire bati burya ibi nibi amarishivi imwe yamaze kujya hanze. Izi mfu nibwo tuzamenyamo nyine kuri guhagaze, tudashaka no kuvuga muri aka kanya kuko ni ikibazo cy'iminsi gusa cyane. Tujye kuyihe nkuru indero Denis. Twajya ku rubanza rwa Kabuga Felician. Kuri wa kabiri yasubiye mu rukiko, gusa arutangariza ko atiteguye kuburana, agifite ikibazo ngo cyo gusuzuma dosiye ye. Arashaka iminsi myinshi nawe, arifuza ko bamuha indi minsi yo kugira ngo yige dosiye. Bazayimuhe rwose twumve ibya Kabuga. Yabonye arokoka cya kirego ngo kimihoro n'iki bintu nk'ibyo, aravuga ati reka sije bayiguraga nyine amakampani atumiza imihoro ari menshi rwose, tugiye mu icyo rwose icyo wapi. Umwunganizi we rero bita Maître Artite yasabye urukiko ko bakongererwa igihe cyo gutegura dosiye urubanza mu mizi, ndetse agaragaza ko ngo ari imbogamizi ku ngingo yo gucungira umutekano abashobora gushinjura umukiriya we bari mu Rwanda. Kumushinjura bafite abamushinjura bari mu Rwanda, ariko bazamushinjura ibyo ntacyo bitwaye umutekano wabo, ahubwo ubwo iyo that's vice. Ariko Overisa arimo no kuvuga bati nyamuneka abantu bazashinja Kabuga ntabwo bazaba borohewe. Kabuga nawe umenye ko atoroshye mu buryo cyangwa ubundi, ariko ubwo ari imbere y'ubutabera, imikomerere y'isi ubwo ntishingiye wenda ku byo ubutabera buzemeza n'icyo ubutabera no kubutabera butegura. Ntabwo sinzi neza rero niba abo ngabo bavuga batyo ndetse bagira ngo abashinjura baye kuza cyangwa bazaze bagumeyo. Kuza bagenda, ariko ngo umutekano wabo ntabwo wizeye, kandi ngo hari n'imbogamizi za covid ishobora gutuma batabona ububasha bwo kwideparasa nyine kubera ya mabwiriza. Bazabapima cyangwa babikoresha kuri video conference, ibyo nibyo arimo kwivugisha. Bazabashyira computer na kamera imbere bavuga ibyo bavuga. Reka tubirebe uko urubanza ruzagenda rero. Ubwo ngubwo ndumva ku bijyanye n'urubanza rwa Kabuga nta byinshi twarutindaho. Ntabwo twarutindaho David. Reka tureba ahubwo no mugabo na Antoine Anfre, umwe mu bantu bakekwaho ko ashobora kuza abatangiye kunurwanirwa ko ari we ushobora kuzaba ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda. Abantu ariko bakaba bakomeje kubivuga ko mbuga nkoranyambaga bavuga ati uwo muntu rero Antoine Anfre aherutse kubundi ko yari ambasaderi muri 2015 muri Niger, baramwirukana kubera kwivanga muri politiki ya Niger. Ikinyamakuru Jeune Afrique nicyo kuri wa kabiri cyabaye nk'ikibikomozaho, kivuga ko ashobora kuba ari we Ubufaransa bupropoza kohereza i Kigali. Gusa bwiza.com nayo yagerageje gukora ubushakashatsi bwayo irebe se uyu muntu ni muntu ki. Asanga bimeze gute rero? Yasanze ari umugabo wize mu ishuri rikuru rya politiki iyo bita EAP, kandi yahoze ari umunyeshuri ngo mu ishuri ry'igihugu ry'ubuyobozi. Nta bindi bintu byinshi urebye avugwaho usibye kuba gusa mu myaka ya vuba yarabaye ambasaderi w'Ubufaransa muri Niger kuva muri 2014 ahava atarangije manda ye. Ubundi ambasaderi abafite manda y'imyaka 3 w'Ubufaransa. Yahise ava rero mu mwaka wakurikiye muri 2015.
nyuma yo ko yari amaze perezida wa Niger uwo bita Mamadou Isufu niwe icyo gihe wari ku butegetsi, yari n'inshuti cyane y'Ubufaransa, aravuga ati uno mugabo mwanzaniye simushaka none aramvangira. ukavuga uti rero uyu nawe ntawamenya wazabona ni nka wa muntu wahaye refuti nuko bamushinjaga rero ngo kunenga cyane, akaba yararimo arahatiriza ngo ko hagira ibivugururwa mu mitegurire y'amatora yagombaga kuba muri kino gihugu muri za 2016. Perezida rero wa Niger icyo gihe Isufu aravuga ati ariko rero mushobora kuba mwisubiraniye umuntu wanyu, ndabona ibyo mwamutumye n'ibyo yajemo bidahuye. Bamwe rero bakavuga ntabwo turabona commentaire kuri inkuru ya bwiza.com mwacukumbuye, ariko ubwo turakomeza natwe turimo kubikora kubivugaho, bakavuga bati ubwo yananiwe muri Niger ni ukuvuga yuko ni Kigali atazahashobora, ibintu biba bitandukanye kandi nta nubwo wenda aremezwa cyangwa ngo anategurwe mu buryo officiel, ariko Jeune Afrique buriya bifite akuntu wenda ibizi wenda wasanga no kuri table hari benshi bashobora guteganywa, bashobora no kutazaba ari we uza, nabo bateganya n'undi nabo basipoza, ntabwo ari uwemejwe. Ariko rero agakirageshwa kanya nanjye rwose umuntu warananiwe diplomasi ahantu nko muri Niger, muri Afrika by'umwihariko wenda atakuvuga ati ni Vietnam yo ngiyo ni Bangladesh ni Singapore, nibura ngo dupfe kubitwara ukuntu akavuga ngo umuntu ufite iyo esheki yoherezwa mu kindi gihugu nacyo ibintu birimo kwiyubaka bundi bushya, navuga ngo nta bushishozi bukomeye bibaye byo kuko ubwaba burimo ku giti cyanjye. Ariko n'ubundi bihugu bari uburenganzira bari kuvuga ati n'uwo ngo ntitumwemeye muzana undi, bose ambasaderi bababuzara ntabwo babura. Uyu mugabo rero ngo yanabaye yakoze imirimo itandukanye mu buyobozi ndetse no muri za ambasade z'Ubufaransa mu mahanga, yabaye nka sous-préfet w'agace bita Rimu, niba ari perefegitura ya Rimu kuva muri 2000 kujya muri 2003. Yego, nyuma aba umujyanama wa mbere wa ambasade y'Ubufaransa i Nairobi, hano hirya rwose hafi y'u Rwanda muri Kenya, ndetse ajya no muri Turukiya nabwo yari umujyanama wa ambasade kuva muri 2006 kugeza muri 2009. Yanabaye umugenzuzi kandi mu bibazo by'amahanga hagati ya 2010 na 2011 mu Bufaransa, ndetse n'aba mujyanama wa ambasade y'Ubufaransa i Londres. Uyu mugabo afite palmarès ikomeye cyane, mu diplomate ukaze, kandi urebye ahantu hose yagiye weherezwa ni ahantu umuntu yavuga ko hahora intureka hagati y'ibihugu cy'Ubufaransa, kuko nujya muri Turukiya nta munsi bw'ideteranya amagambo n'Ubufaransa cyangwa se na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubudage, ukagenda ukaza muri Kenya bisobanuye yuko ashobora kuba afite ka experience mu biyaga bigari bya Afurika n'uburasirazuba bwa Afurika. Wanareba kandi kuba yarabaye i Londres mu Bwongereza, urebye intureka zihora hagati ya Londres na Paris, wenda hari mu buhe mwaka 2014, ntekereza ko Ubwongereza bwamye buba challenge y'Uburayi mu buryo cyangwa ubundi nk'igihugu gihangange kandi cyahurega n'Ubufaransa muri Union Européenne. Bikunze no kugongana cyane, bikunze no kugongana, ndetse n'ubundi bigize ko abaturage babyo bigeze gushaka kurasanira mu mato rwose bavuga bati kirwa ni icyacu nibi. Jewe ntagendeye ku byabaye kuri uyu mugabo muri Niger kuko byaba no ku wundi muntu, navuga ngo urebye uko palmarès yiwe iteye, iyo background yiwe, wavuga yuko ashoboye rwose ntabwo naba nkabije. Ubufaransa rero buheruka kugira ambasade mu Rwanda muri 2015. Guhera 2015 ni ukuvuga ngo hari uriya Musigire, hari chargé d'affaires ubu ngubu niwe ushinzwe bita Jeremy Blin, niwe usa nkaho ari we ambasaderi w'agateganyo. Ndetse Jeremy Blin akaba no muri jambo Emmanuel Macron yavuze cyagiye muri press conference yaramushimiye ati ndashimira rwose uyu mugabo wakomeje kwita ku nyungu z'Ubufaransa mu bihe bikomeye twakunze gutambukamo. Ariko njya nibaza ngo nka Jeremy Blin kuki badahita bamuzamura mu ntera bakamukonfaminga hano, je niko nabigenza ntawamenya. Yanigiye nyine wabona uno wundi turi kuvuga bamwihoreye bakamukomerezaho wana, ariko n'ubundi umaze kwamenyera u Rwanda mumaze kumenyerana komerezaho. Wumva se adafite ibigwi byiza? Kandi ubwo mu Rwanda rwo rufite abambasaderi rwose, rwagiye rugira abambasaderi mu Bufaransa kuva muri 2010. Jacques Kabare yari ambasaderi, aza gusimburwa mu mwaka ushize. Ubu yasimbuwe na François Xavier Ngarambe. François Xavier Ngarambe niwe ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa muri iki gihe kuva muri 2019. Ntekereza ko rero uko byagenda kose nta icy'ingenzi no kumubano w'ibihugu byombi uri mu nzira nziza kuri iki gihe turimo kuvuga ibi ngibi, tutibanze kuri individuel, kuko n'ubundi hari ubuzima bwa ambasaderi bwite n'ubuzima bw'igihugu hagarariye, no kubitandukanya bitoroshye, ariko no kubihuza ntago ari ikintu wapfa guhita ukora aka kandi, kuko aba yaje mu butumwa agakora mission yahawe n'igihugu cyiwe. Ntabwo ambasaderi
ayobora igihugu ahagarara igihugu uko abitekereza, aserukira igihugu cyamutumye kandi abari mu nshingano z'igihugu cyamutumye n'abaturage bamutumye. Rero ntabwo twavuga ngo ku muntu ibi n'ibi azaze agendeye muri politiki n'imirongo migari igihugu kizaba cyamuhaye kandi nibwira ko ari myiza. Rero abaye we twavuga ngo ikaze, ariko reka tuzabanze tubimenye neza byo confirme, tuzabireba kandi ndibira ko bitazaba agaseseshwa muri cyangwa bihishwe. Abazaba bakurikiye Bwiza TV na Bwiza.com bazabimenyeshwa. Tujye ku yindi nkuru. Mu kanya bavuga bati ndi kubona amafoto y'abasirikare b'abajenerali ba Muhozi. Muhozi rero ino nkuru ya Bwiza nta kindi ari kuvugwaho nuko ari umwe mu bahungu b'abakuru b'ibihugu base baba barimo barategurira kuzabasimbura. Ubu turi muri Afurika mbega yaho buri muntu aba mu perezida agahita ategura n'umwana uzamusimbura. Mu bintu bisa nk'ubwami bugenda buhererekanywa, bimeze nk'ihererekanya butegetsi mu muryango. Muri abo bagabo rero bari kuvugwa baba barimo gutegurira abana babo harimo nka Denis Sassou Nguesso. Afite nawe umuhungu yamaze gutegura ubu cyane rwose wo bita Denis Christelle Sassou Nguesso. Ubu ni Minisitiri w'Ubutwererane n'Iterambere ry'ubufatanye bwa leta n'abikorera. Ni umwanya amushyizeho vuba aha ngaha, abantu rero bahita batangira kuvuga bati yego ubwo karabaye araje. Harimo kandi uno mugabo wo muri Guinée Equatoriale, we bisanzwe bizi uzi ko umuhungu ari na vice perezida we. Obiang. Urugo rwabo ni presidence. Yego. Perezida ni perezida, umuhungu ni vice perezida. Uziko kandi ubwo ari ku butegetsi amakuru ampindurira rwose. Ari ku butegetsi kuva muri za 79 nabwo yagiye yahiritse nyirarume. Ariko rero uyu mugabo nyirarume wabaye perezida wa mbere wa Guinée Equatoriale kuva yabona ubwigenge. Ariko noneho hagiye rero niba ntakiri mu demokrate simbizi, uretse ko bya demokarasi giye bujya n'undi mufana wa demokarasi. Oya yembo mu mufana ahubwo wa dictature ariko ishyira mu gaciro. Urumva uyu mugabo Buyangwe bavuga ko atayobora nabi, ndetse ngo na ekonomi y'igihugu cye itameze nabi. Usikwegeza no umwagurije amafaranga barundi bageze mu bihe bibi. Ndumva ari uyu ngo yajya ngo ni mugujije kasha raziguha kuko ikibazo afite ntaga sasa amafaranga bagira sa amafaranga cyakwereka uno muhungu we ngo no mukire cyane bajya bafata imodoka ze ku mugabane w'Uburayi, imodoka akamodoka kose kadutse, yaba ari Lamborghini yaba ari kiniki byose ngahita gura. Ni wa muntu ukoresha amapati ugasanga yatumiye abahanzi b'ibyamamare ba PDD bande akabishyura ku noti cyane rwose. Rero impamvu navuze ko iriya jambo ryo kuvuga ngo wenda ngo demokarasi ibintu biri mu kanya gatambutse nisigura ku badukurikiye, nuko icy'ingenzi giye ku giti cyane bamwe ari tuze rya Rwanda no kuba bameze neza, imirimo ikorwa, uburezi butera imbere, abaturage bisanzura. Wavuga ko wenda twe nituvuga ibi ngibi tujye tunavuga ku migabane yacu ya Afurika nta nicyo binatwaye kumara igihe kirekire ku butegetsi si kibazo cyo kumbibona. Ariko abantu benshi bafite uko babyumva, kuko no kuvuga ngo wenda ngo umuryango umwe wigabije ubutegetsi wonyine nabwo ntago bimaking sense. Ariko muri turebe ngo muri Guinée Equatoriale umuturage habaye gute. Rero ntekereza ko iyo usomye ibinyamakuru byaho ukagenda ubaza n'iki byose ugacukumbura, usanga abaturage batabayeho nabi, nubwo bavuga yuko ubwinshi bwa petroli bafite butajyanye n'level y'amafaranga abaturage bafite. Ariko ibyo si ibyacu, ubwo hari impamvu umuntu yarebaho. Ibihe byiza rero kuri abasore rwose bavuga bati igihe gikwiye tuzicara mu ntebe za papa bacu. Nuko rero hagarukamo no muri Chad ibyo Nuza yakoze. Uyu mujenerali Idriss Déby buriya nawe ni nkaho yari yarateguriye no muhungu we kuzamusimbura, nubwo we yavuyeho nabi yishwe bisa nk'ibitunguranye. Haza no muri Cameroon nawe kwa Paul Biya nawe uwo umuhungu wa Paul Biya uyu nguyu w'inzobe cyane komeze nk'uwisize mu korogo, arasanga nyina Chantal Biya nawe ni umuntu wagira ngo ni umuzungukazi. Nibyo koko ni Metis. Frank Biya rero uyu muhungu wa Paul Biya nawe ngo hari muvoma zatangiye zirimo ziragenda zizana isura ye cyane imbere zimwamamaza, kandi ngo uyu muhungu ubundi ntabwo yakunda kugaragara muri politike. Ariko Paul Biya afite imyaka 88. Uzi ko Paul Biya niga muri primaire, urumva muri primaire batwigisha ba president. Paul Biya yari ntuzi yari president. Nari ku butegetsi kuva muri za 82. Kabiri baba. Urumva ko ararambye amaze imyaka myinshi cyane. Ubuzima bwe bwose hafi ya bwose yari gufata indi manda izamugeza muri 2025. Nawe rero nicyo nakubwiraga muri Cameroon, nubwo muri Cameroon mbona amateleviziyo n'amacano yaho no kumbuga nkoranyambaga zaho, usanga nawe uretse ko hakunze kubamo ikibazo gusa kiriya cya bavuga igifaransa n'abavuga icyongereza,
wumvise yuko bajya bashaka gucikamo ibice kuko ni igihugu kiri birenge gikoresha icyongereza n'igifaransa ariko uretse nk'izo ntureka bavuga yuko Cameroon ari igihugu giteye imbere burya mu buryo cyangwa ubundi ariko kandi n'ibibazo ntabwo bibura ariko wareba ugasanga imyaka ingana ko ntabwo ari mike cyane imyaka yabo rwose ese ku myaka 38 ariko ku myaka 88 bagifite stamina cyo kuba yagaba ingabo agakora akagira gute ibintu bishobora ese Mugabe yari afite ingahe Mugabe se ntabwo yigeze kugwa ageze ku ndege umuntu wamubonye nawe wabonaga ari sawa yari yituye hasi rwose ariko n'abarinzi be ngo babigenderamo ubwo rero wenda ubutaha mwakoze no nkuru nka bwiza.com mugira ngo twese tubashe gusoma turebe ngo bimeze gute aha na hari ariko subira mu Uganda turebe niba na Muhozi nawe bimeze ntabwo urutonde warurangiza utakomoje kuri Muhozi kuko nawe yaranuganuzwa urabizi kuva kera bavuga ati Museveni Muhozi hari n'icyo bise projet Muhozi yuko nyine arimo gutegura kuzasimbura se ariko bakabihakana ariko bivugwa ibi byose nubwo wenda umuntu atabiva umuzingo niyo ugiye mu Burundi igihe cya nyakwigendera Petero Nkurunziza bavuga ko uriya musore wenyine arimo gutegura umusirikare ukomeye wenda nawe aba yazagera n'abanga muri generation zizaza ukajya mu bihugu nka za Tanzania usanga ba Kikwete bafite abahungu bakomeye cyane mu nteko zishinga amategeko ba Mwinyi n'abandi bose na Nyerere ndetse ndumva amugira Nyerere nawe urumva ku ruhande rumwe kuba umwana yavuka sari general nawe akamugenera akashaka kujya mu gisirikare akamwaga umwana asa dogiteri nawe akabatinza muganga ntago bitangaje nuko iyo tubibonye ku bantu nk'abanga ugiye kureba kuri zimwe muri famille presidentielle zo kwisi erega na ba George Bush abanga batubona bari aba George Bush wa mbere nawe umuhungu yabaye president muri Amerika yabaye president muri Amerika tubona ko Laurent Joseph Kabila no umuhungu wa Laurent Desire Kabila tubona yuko Uhuru Kenyatta muri Kenya no umuhungu wa Kenyatta nawe wabayeho president wa Kenya wabireba mu buryo bwinshi butandukanye rero ukajya no muri Gabo ari Bongo no umuhungu wa Omar Bongo no bavuga yuko atari umuhungu we mu buryo bw'amaraso ahubwo ko ngo yamureze gusa ariko ibyo biremewe nabyo ntabwo watandukanye umwana n'umuntu n'umuryango yarerewemo akiri mutoya so niba ari nabyo kandi nta wamenya ntabwo twabicukumbuye neza batubabarira abadukurikiye ariko nduvu kuri ari uko kumeze ikiriho rero nuko gikubwanjye muri bwa buryo bwanjye bw'imitekerereze nka opinion yanjye ariko abandi bafite ko babibona batari gitangaza ko umwana yavukira mu muryango nawe akazakura kakwa kundi Paulo yabwiye no muri batigiye nigiye ku birenge byabaga Mariyeri kuba rero none se iyo Muhozi General Muhozi avuga amateka ye avuga ba Fred Gisabwigema n'ikiri uramukurikira ukumva se n'umuntu ujya gukurikira n'ibyo bavuga uko baganira uko bagenda gahunda zabo n'iki ujye ubibona ku Twitter ahantu hose akunda kubyandika yari nk'abiriya mbamana rwose nta gitangaza kirimo Denis none se ubu ngubu ushobora gusanga natwe twisuzumye wasanga nawe uri umunyamakuru ugasanga n'umwana waza umunyamakuru umusore ukuru wanyu ugasanga harimo nk'umuntu babandi kera bagenda bavuza ingoma ku gasozi bati nyamuneka biko bitangazamakuru bya kera rimeze so ibi bintu tuba tubivuga rero mu buryo bwa civic education cyangwa nk'abanyafrika ibi mwanditse ni inkuru nziza ariko nta ku giti cyanjye binavugaga nta byacitse birimo nk'umwana yasimbura se n'iki byose n'ubwo bwose abantu bahita bibaza ati ni ubwami bugarutse ese uwo muryango niwe ufite ubwenge n'ubushobozi wonyine bwo gutegeka nta bandi babishobora ariko nanone niba biba n'ahandi ku isi yose tukabona n'ubwami tukabona n'ibiki byose nta gikuba kiba cyacitse Denis ni ibintu bishoboka rwose ndumva rero twajya ku musozo hano hari agakuru David ejo Loni yashyize hanze ibintu bitangaje kavuga ngo kigo za ndege za drone zitagira abapilote turabizi ko hari umuntu yima urimo urayiyobora nubwo batakarimo shaho uravuga iki kiyo nkuru naranyesomye mu gicuku ikambuza ibitose nayisubiragamo kavuga nse ni filimi noneho yabayeho akadege rero kageze gutya kihikemezo nta muntu gatumye nta muntu rwaya amabwiriza kajya gahiga umuntu ngo kabisa ngo byari binakomeye cyane ntabwo byari byoroshye ngo karamuhize ngo numwe mu basirikare ba uyu Marshal Haftar wo mu ngabo za Libya ariko usa nk'abahanganye kenshi n'iriya leta y'Tripoli ubanza kari gafite muri memoire yako bagahaye iyo porogaramu ariko ntibayironshinga ihita yironshinga akajya kumuhiga kamwirukaho ndakwica ubu yaravuze tuzaka kanyagwa nagatwaye kikarashaka iki imiryango rero hano naburenga zabwa mukirema muntu harimo na Human Rights Watch n'indi n'abandi bantu
b'abagativiste ku isi basakuje bati ibi bintu ntabwo bishoboka niba rwose izi ntwaro zitangiye kujya zikura mu bubiko zikigura kujya guhiga umuntu izi ntwaro zikwiye gushyirwaho amategeko mpuzamahanga. ati ni ikibazo gikomeye rwose. Ikibazo gikomeye mpuzamahanga. Bigaragara yuko rero ari surete ni surete umuntu yavuga ko ari surete kuko urumva ariko urabona izi drone niba zitangiye kuzana ibi ngibi njya nakunda no kuvuga ngo none ngo biriya bintu bya kirimbuzi byazagira gutya bikituritsa nabyo byagenda gutya isi iri mu kaga. iri mu kaga cyane cyane mu bantu bategura ibijyanye n'ama event ubukwe gusaba gukwa n'iki byose. Nahoze mbona kuri televiziyo y'igihugu kuri commentaire abaturage bavuga ati rwose Perezida wa Repubulika y'u Rwanda turamushimiye n'abariya bakoresha imikino y'amahirwe bati kuko batwibutse kandi natwe niko ndabakotinga tuzagerageza kugira ngo tutazaca hirya n'amabwiriza ya COVID-19. Amabwiriza ya COVID-19 yo sandi nayo tubwirwa na Minisiteri y'Ubuzima y'u Rwanda ndetse n'ishami ry'umuryango w'ita ku buzima OMS ku isi, aho batubwira ko ari ugukaraba intoki, bakatubwira ko kenshi n'isabune bishoboka, gushyira intera hagati y'umuntu n'undi yagenwe, noneho kandi agapfukamunwa n'ibindi byose nk'uko babitubwira. Ibyo rero tukaba tubashimira yuko mukomeje kubyitaho muri benshi, kandi aho igihugu kigana by'umwihariko ku bijyanye na COVID-19 ni heza. Ni nayo mpamvu ino improvement mu mabwiriza igenda igaragara. Umuntu atabura kuvuga ngo buriya wavuga uti ni big up kuri government, ariko nanone ni big up kuri wowe wubahirije amabwiriza, kuko ubuyobozi bushyira amabwiriza bukurikije uko natwe twitwaye mu buryo bumwe cyangwa ubundi ku mabwiriza baba bwaduhaye. Urakoze rero Denis kudufatikanya nanjye muri iki kiganiro. Urakoze nawe David. Barakoze abadukurikira bako subscribe, like, share na commentaire. Reka rero tubabwire ngo ikiganiro hirya no hino n'ubundi kuri Bwiza TV na Bwiza.com ni nakagaruka. Ciao ciao. Ciao.